Ikipe ya APR nyuma yo kongeramo abakinnyi bashya izanye icyo bita urufaya rw'umuriro. Abakinnyi baratanga ubutumwa ubutitsa bavuga bati: "Rwose ikipe ya Rayon Sport, ibyo yakora byose, abo yazana bose, n'ibyo ari byo byose yakora, tugomba gukora icyo bita itandukaniro nka APR." Abafana nabo bakakubwira bati: "Ikipe ya APR ntabwo izatwara igikombe ku bw'umutoza bita Darko Novic, izatwara igikombe ku bw'izina nka APR, ku bw'ikipe y'ubukombe nka APR." Ariko icyo mbaza, ikipe ya APR yongeyemo abakinnyi batatu aribo Hakimu Kiwanuka, Denis Omedi, umuvandimwe bita Jibril Watara. Abo ni abakinnyi ikipe ya APR yongeyemo muri uku kwezi kwa mbere igomba kugenda yifashisha. Nkibaza ngo ese umutoza bita Darko Novic araza kubaha umwanya, cyangwa nabo baraza kumera nk'uwo bita Odobo Johnson Chidiebere no bita Godwin Odibo wamaze kugenda atandukana n'ikipe ubwo kubura umwanya wo gukina mu ikipe ya APR, ikipe ya APR igafata umwanzuro wo kumusezerera? Ariko uyu mutoza yaba akoze ibara, yaba akoze agashya, yaba akoze ibitangaza aramutse afashe aba bakinnyi ikipe ya APR iguze akabima umwanya wo gukina, abakinnyi tubona ko bafite izina, bafite ibigwi kandi bafite na byinshi bafashe ikipe ya APR. Rwose uyu mutoza yaba akoze icyo bita ibara rikomeye cyane rwose. Sinzi uko mubyumva, ariko ikipe ya APR, abafana bayo, mubanze muze tuganire ku mutoza. Ijambo rimwe ku mutoza, umutoza mureke tumuganireho. Uyu mutoza bita Darko Novic ni umutoza ufunga umutwe. Icyo nicyo cya mbere nabanza kubabwira. Ni umutoza ufunga umutwe, umutoza ugendera ikintu azi, ntabwo wamuvuguruza, ntabwo wamugira inama. Niyo mpamvu abakinnyi b'abapro benshi baba bashaka umutoza baganira, umutoza ubagisha inama, umutoza ubajyana gake gake. Ariko uyu mutoza bita Darko Novic, ibintu byo kwinginga, ibintu byo kujyana gake, ibyo ntabibamo. Niyo mpamvu ubona abakinnyi benshi b'abacadre mu ikipe ya APR, abenshi by'umwihariko abanyamahanga, ba bandi biyumva nyine, bafite ukuntu biyumva ukuntu, rwose arabafata akabashyira ku ruhande, akabaha igihano, akababwira ati: "Rwose mwe muzongera gukina, kugira mujye mu kibuga bizagorana." Ugasanga bahaye ubutumwa bubi cyane umutoza bita Darko Novic. Ariko icyo nababwira cyo, ikipe ya APR murabizi yamusinyishije imyaka 3, imubwira ko bakina ibikombe birenze bine: shampiyona, igikombe cy'amahoro, CECAFA Kagame Cup na Champions League. Bamusaba gutwara shampiyona n'igikombe cy'amahoro, bamusaba kugera muri 1/4 cya CAF Champions League, bamusaba gukora icyo bita CECAFA Kagame Cup, kuyitwara. Ariko uyu mutoza ibikombe bibiri amaze kuvamo. Shampiyona ari kugaragurika, ameze nabi cyane. Igikombe cy'amahoro ntabwo kiratangira, ubwo nacyo wenda tuzareba uburyo bimeze. Nta cyizere ubwo abafana afite kuko ntabwo aratangira kutwiyereka noneho atwereke ngo yagarutse. Kuri match ya Mukura yari yatweretse ko yagarutse ameze neza cyane kandi agomba kugera byinshi agenda afasha ikipe ya APR mu bijyanye no kubona intsinzi. Ariko nyuma tuza kumucishamo itoroshi, dusanga rwose twaribeshye, byari ibintu by'umukino umwe. Kandi nabwo mwabonye ko iriya ntsinzi abafana n'abakinnyi nibo bayigizemo uruhare rwose. Abafana bongereye ikintu bita morale, abakinnyi nabo bagira morale, buri mukinnyi akora ibimuvuyemo rwose. Umutoza, iriya match ntabwo twayishyira ku mutoza. Ikipe ya APR nta match iratsinda ngo tubitereke ku mutoza. Ubona ko ikipe ya APR ikina, abakinnyi b'abacadre nibo usanga bakina nyine bakavuga ati: "Tugiye gufata umukino tuwugire uwacu." Ibyo umutoza tubwira ubona ko bitagenda bitanga umusaruro, reka natwe twikorere ibyacu. Kandi iyo bakoze ibyabo usanga batsinda. Niyo mpamvu mubwira ngo ikipe ya APR ikibazo cya mbere ifite cy'ingutu ni ikibazo cy'umutoza rwose. Ikibazo cy'umutoza nicyo kibazo cy'ingutu mu ikipe ya APR. Ubundi ibintu bikagenda neza cyane mu gihe cyaba gikemutse. Ese ni Darko Novic udashoboye cyangwa ni Darko Novic udashobotse? Kimwe muri ibyo ngibyo, kimwe muri ibyo. Aho kugira ngo ube udashobotse rwose, waba udashoboye bikamenyekana. Umuntu ushoboye udashobotse arutwa n'ushobotse ariko udashoboye, kuko uwushobotse adashoboye ushobora kumwigisha agashobora, ariko uwushoboye adashobotse iyo wamwigisha gute ntibikunda, ntibikunda rwose. Uyu mutoza rero nawe ibye bikomeje kugenda biyoberana. Ariko icyo mbaza abafana b'ikipe ya APR, igikombe murakibona mutera? Ese mushingiye ku bakinnyi ikipe ya APR ifite, igikombe muracyizera? Murabona ko Kigomba gusesekara aho bita Ishyorongi cyangwa kirigira iyo mu mihanda yo mu Nzove rwose? Ese muramutse mutwaye igikombe cy'Amahoro, shampiyona mukayibura, mwakumva mwishimye cyangwa nawe mere nka muvandimwe ati wakumvishe warira? Wakumva wishimye cyangwa nyine hari ubundi buryo wabibonamo, ntabwo cyagushimisha cyane? Ubwo sinzi uburyo bimeze n'uburyo mubyumva, abafana b'ikipe ya APR, ariko icya mbere ni uko ubuyobozi bwabyinjiyemo. APR igiye kujya ikina imikino yayo mu buryo bugezweho bwo gukora icyo bita kuganira, uburyo bw'ibiganiro. Ubuyobozi bwa APR bugiye kujya bwegera abakinnyi match kuri match, match kuri match, kuko babonye ko umutoza rwose we nta kirimo, umutoza nta kirimo rwose. Bigaragara ko ushatse kugendera ku musaruro w'umutoza byagorana ku buryo bugaragara. Bibona ko byazafata igihe kugira ngo ikipe ya APR ibe yagenda igaruka neza mu gihe yaba uyu mutoza akomeje kugenda yigeza kure rwose. Bisaba ko bafatirana hakiri kare rwose, ubuyobozi nabwo bukinjiramo rwose, kuko uyu mutoza imyaka 3 yasinye rwose ashobora gusiga ashegesha ikipe ya APR ku buryo bugaragara cyane, mu gihe yaba adakurikiranywe ngo agenzurwe, arebe nimba akwiriye kuguma mu ikipe ya APR cyangwa agomba kugira ahandi yerekeza mu buryo budashidikanywaho, ibintu bikagenda neza cyane ku ruhande rwa APR. Ikibazo kindi mbaza abafana: ese ikipe ya APR, nyuma y'uko ihakanye ko nta offre yigeze iza yo muri Tunisia ishaka uwo bita, itangwa kuwo bita Niyigena Clement rwose, Clement ni umukinnyi wa APR mu gihe kirambye, kandi ikipe ya APR yatangaje ko imwifuza kandi ibona ko iki ari cyo gihe cyo imukeneye kugira ngo ibintu bibe byagenda neza cyane, no kugira ngo mu kwezi kwa gatandatu bazajye kugura undi mudefanseri, bagumana uwo bafite, ubundi ibintu bikagenda neza cyane. Mfashe umwanya ngo mbashimire, muramuntu w'agaciro mwe mufashe umwanya wanyu mu kumva ikiganiro. Ndabakunda cyane, ariko mbere na mbere mubanze mukande subscribe, ubundi ibintu bigende neza cyane.